Kuraho amaboko nizo ashaka. Oya we. Mufasa, uraziyoboye. Abakozi bo mu rugo rwa Mufasa ni agahomamunwa, ndabarahiye. Noneho bose Mufasa barasha intoryi kubera kwikinisha. Mabuja Runera waraburana iby'igikotoro cye ngo ndetse na produit yahashiriye. Ibi byo noneho Shyashya na Kasita barabirokokara. Ngayo nguko, Shyashya na Kasita bazize ku gatupa. My boss. Awa. Awa. Awa, awa, awa. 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 Yo. Yo. Awa. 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 Awa, awa. Ariko bose ashimwe, bose waguze wifi. Ngezeyo. Ubireba henshi. Ngezeyo. Ugezeyo. Yeah. Ugezeyo vuba. Biranze. Biranze. Awa, awa. Yo. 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 Oh. Ariko rihana. Yo. Kuki wahisemo Shenziya? Shenziya. Ya. Afite nyashi. Yo. Oya, ariko nayo ntabwo njya kure. Eh. Ni mu Rwanda yora arabikemura. Eh, ariko- Ntabwo bigisaba muri Amerika. Fone ya mabuja. Okay. Oh. Yo. Oh. Awa. Awa, awa. Awa. Awa, awa. Awa. Awa, awa. Awa. Ewe. Oh. Awa. Awa, awa. Ewe. Awa. Yo. Mbega isi iraryoha. Eh. Arabura gato. Ugezeyo. Eh. Ugezeyo. Arabura gato. Awa. Ya. Awa. Ya. Ayo. Yo. Yo. Ya. Awa. Ayo. Eh. Aya. Igiye kurangira, reka njye vuba. Bose yaguze. Nawe ubundi mwari mumeze neza? Turashima n'amasomo Nta kibazo. Ni iby'agaciro burya mu buzima iyo udafite inshuti nyine ntacyo uba uri cyo. Sibyo? Uri koroherwa se? Buhoro buhoro nyine muragenda nuragati uri kubona ko akamwari karimo karagaruka. Akazi karazamutse. Washizemo. Oya, muhumure, ni vuba mwongera agaruka mu kazi. Banyweye action. Nayinyweye. Ariko ari aba bari kukureba, nta kibazo, nta kibazo ushobora kuba. Buriya mu buzima bwa ni ujye ugira neza wigendere. Wigendere. Nacyo cyaba cyabaye nk'uku nguku. Ako yarapfuye mbona ari Kubera Imana. Imana yatabaye, uburyo usigaye uregarega ya matuza. Wari urwaye iki? Wari urwaye iki? Sa Ntabwo niba ari bakubwiye. Tifoyide nyine iragufata ukumva umutwe urenda gusara, ukumva ubaye undi muntu nyine, baba bavuye ku wundi nakurenza wanasara. Ubutayu. Burya nakubwiye ati buryama ukarya mukaruhuka. Ubutayu. Njye muheruka ngana nka Ukarya mukaruhuka. None yarapyigiye. Ariko ntacyo. Ibibazo, ariko ararahari, ntugire ubwoba. Oya, biraza kumera neza cyane. Ariko hano hari irungu. Hanze karya. Akazu wabaye gutya. Dore. Ya televiziyo nayo wagira ngo ni igipusi. Irungu ryaganje. Abasore bose baba bari match. Ahubwo se wayicaye tukareba ibyo ari byo? Oya, namwe match si ubuzima Abahungu baho n'abakobwa. Twari kwishyura. Telefone yanjye ndayibatiza kugira ngo arabe amakuru. Oya no. Oya. Nta kintu mabuja. Atsa biriya mwakumwana. Oya, turi kwishima. Atsa biriya mwakumwana. Yariguye mu mazi, turavuga ngo Yishimisha amavuta. Eh, Yishimisha amavuta. Niyagarisha amavuta. Oh. Niyo mwumva ko abagaza neza. Oya, twumve kagikora. Mabuja wasireka tukubwira ukuri, tubabarire, turakwinginze. Yewe, umuntu arakora umwaka wose, ariko tubabarire ntuduteze mufate n'ukuri kw'Imana. Agenda abimubwira. Oya, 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 garuka, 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 ndakwinginze. Muri kunsiga ibyo bintu. Oya, ntabwo nari nabi. Sinzi naho mwakoze. Yari atararagira. Yewe. Mabuja wambabariye, watubabariye kuko tubabarire ukakumana muvuze twica n'ukuri mabuja cyangwa n'izambape cyangwa Iyo n'izambape. twakora umwaka wose. Turakwinginze neza, turakora umwaka wose dukorera ubuntu mabuja, turakwinginze. Mabuja, Barakorera ubuntu. turakorera ubuntu Turabukorera. n'ukuri. Turabukorera. Ariko nawe Ariko nawe Nta ntubivuge. giceri na kimwe ndabaha. Udatuma mufata. Mufasa aza Tugatuma agasanga Mufasa ubwo turimo aza agasanga. Ni ukuri turagukora umwaka wose turawukora. Reka. Oya, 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 ko twatari kwisayidira ko wenda Mufasa mubisoza. Ese ubundi mwakomorera abiri ko mbona mwari mu biki? Twe turi mu masengeri. Turi kwirangira. Mwiyaranje amufasha mu makabutura yanyu. Oya. Ariko nyine bivuze ko mwebwe muri umubare w'abana benshi akaba ariko bishira. Nawe muraza kubikunda. Ako mwareka muri amaje mwazaga munsura muri Champions League mukaya amaje. Ni ugupfa kureba pe. Ese abakobwa n'abana tuba tuzi ibyago. Ako mukina nyinshi. Rwose mara ubwo uratangiye bya bisitari byawe byo mu kazi kawe. Izina rya Yesu. What? Ya ya la ya la ya la ya. Atakaputa. Atakasija. Bisigaye bamuri none mana yanjye. Kapota. Ibi byana nzabyica. Icyo Ibi nibyo ashaka. Urabibonye? Aka kantu kararyoshye. Yibonera amaso yanjye abiri. Mabuja turakwinginze. Tuburire pe. Gaca inkoni izamba. Bwa nyuma pe. Uradufashe. Musubitsemo ndabe ibyo mwakomorera aba mufashe mu Ujya ntabyo ureba wowe wabaye. Wowe urabireba kandi. Canke reka nje Ujya ujya. wimbe. Genda umwitabire. Itabama. Ujya ma. Kandi muri iki Nari ngiye gukora ku munwa. Nigenda bitaba boss ariko ni kuri bitekerezo. Babuja ubwo turahita tubikurikirana. Kandi musiga mwewe. Oya oya babuja banza witabe boss. Banza Byose ni byose ni neza. Nibyo muri kuvuga. Amba byo muri kubyoza. Mwebwe muzotuviramo Oya ma uruva gusenya. Utubabarire mabuja. Kandi mwe musigaye mwikinisha. Ubwo rero ubu nta giceri tuzosa Oya ntacyo, oya ntacyo. Ahubwo nushobora. Kandi ntihagire umuntu uzoduteraho induru. Mabuja nta kibazo rwose. Munteye induru. Wupyu. Oya na baba we nta nubwo twarota tubivuga. Mama ni ukuri dufashe. Nta nubwo nta n'amafaranga. Mpereza amavuta yanjye nta n'igiceri muba mwatereye yewe. Akira. Sana. Kono navuze. Ubundi mwe muzotuviramo n'uruva gusenya. Shibari biri muri televiziyo. None wowe Nyine ko atari wazi kuriya biriya byakozwe n'abana. Ntabwo nari ko biriya bintu yabikora. Umuntu yiyubashye. Njyewe birantunguye. Ariko njye boss ndamuzi kuva kera biriya bintu ntabwo mbimuzi. Mbese bigezemo Njye ndamuzi cyane. Ariko nanjye ndamubona ariko se Bishobora kuba bimutera ubushake. Reka afite n'umugore nta wamenya. Ngo mwandusha kumirwa. Kumirwa. Hariya namubera umugabo nyine ni boss Namwe wanjye. murashuha none se ni satani mubonye biriya ni ibintu bisanzwe. Ni boss wanjye. Ni bisanzwe. Ura ni satani. Zangigera ziri he ubundi? Umva. Bigiye aho hanze sinzi ngo hari abana baje kubatora ngo baje gukina sinzi. Abana abakozi bari gukina aha ngaha. Nje ndabizi gasha. Rega je mba mbona mwe ngo dutunze hano indera twabuze ibitaro gusa. Birashoboka kuba ari wo abye bimutera mwabitinze ubundi ibintu byoroshye. Uri umuntu ntabwo. Ura ntabwo byoroshye. Nyamara Ntabwo byakora. Gasongo. Ombari nanga. Ombari nanga. Kazongo mbona wewe. Mbona wewe. Nawe ni umuntu. Gasongo yatangiye. Reka mbyegereze ubwanwa mbyumve neza. Asekeri ko bikomeje cyane. Ubu mubonye inkuru ubu murahinze murashuha. Nanjye ngo birana. Ubu nihe niciye amabere yitse. Ariko umuntu ni Umva umva muri mwese ni marayika. Hari ikintu kibuka buri kintu ukora. Twabuze ibitaro byinjiramo abantu bagoye Abasigende basezerana n'ubundi basubire mu maso. None jewe urabona bije ngiye kumara mu. Oya nanjye mbabari. Mba ndagukurikiye. Oya mwogera gusa. Yewe data we. Wanumvise. We bito kumura zungu. Yewe data we. Iki se ubaye iki? Bigenze bite se? Akaboko karahiye. Kariye se kabijijije bite ko ukunda kuboko kundi. Tonyoni. Hano. Bigenze bite se noneho? Iwe bigenze bite ko utari urambwira wa kigoryi mbwira tumenye nibyo kujyana kwa muganga cyangwa nibyo nkoresheje produit ya mabuja. Iki? Uri kugatupa. Ye baba we, iki kirajya kwa muganga we. None se ubundi ukoresha produit gute wa gicucu we? Ufashe tugererana nitwe amavuta ngiye guhindura kawonderi. Ureka turebe, egeza hino. Mpore. None se ubu biragenda bite ubundi wowe? Uze turabigira dute? Data we. Igenda usuka yawe. Urakurikira. Nasutse byanjye. Usutseho n'amazi byanjye. Urakurikira. Yewe, reka tugende turebe nyere ukuntu bimeze. Ngo ndayidefinije. Oya, nyine ubwo wasanga unayidefinije. Tugende turebe ukuntu bimeze turebe niba ari ibyo kujyana kwa muganga. Sibyo? Uri kumva umeze wanyaye? Tugende. Tugende turebe niba ari ibyo kujyana kwa muganga rero. Hanze iki kijya gufata urajya gufata produit wa mbese we ujya Imana itaguhaniye yabikoze ni gute? Wari wanyibase ubundi wari wagiye kugatupa wenyine gute? Ntabwo uzi gahunda twagenda wa gicucu. Imana ifite ingaruzo yo kuguhana. Yewe. Oh. Sha kakara bagahagije. Kagahagije kabisa kagahagije kuri cyane. Umunsi wose. Aha umuntu akagendera iminsi ibiri. Ewe we. Sha. Sasa. Yafuta. Sasa. Yafuta. Rwikubisa kugi. Ngo bari mu biki? Nawe ntabiri byo bari. Mufasha. Simbasa yo gucukuza. Batiri gucukuza akaji. Oya, akaji se kaba gake. Ibyo bariko barakora. Ibiki? Kwa turi gucukuza akaji. Uzi ko ari n'ibintu nakubwiye. Ibihe? Ibiki? Ibiki kandi mama. Dusigaye twinywera jini tukinywa inzoga. Sinabihora. Ibiki? Ejo bundi bafashe ya vaseline yacu. Barisiga bisiga hariya. None turi mu biki? Muri gusiga ibyo bintu byanyu. Ibese gusiga ibiki twe ibintu byanyu. Tutavuye muri gusiga ibiki twebwe tugira iki? Muri ikintu tugira. Data bafata amavuta bagasiga mu ikabutura mwe mbere. Mugana sa abo mabasi. Amavuta bayasiga mu ikabutura. Abona ji bari Oya, twaturimo turicukushirira akazi twemwe. Batuma turicu. Muri hagana mufasa nabwi mabuja mw'iminsi aratwanga sinzi ikintu Kandi izo ji mwazikuye muri frigo. Ariko mu mabuja waratubonye dukora nk'ibyo ugaho ubu tubonye ducugusa ji urahuza. Ubonye ari ibyanya byo twabitwa. Ni si polisi. Ako mabuja turi gupfiki muri iyi minsi. Mabuja ko twagusabye imibiri niba byose. Oya niba natwite yatubwira tukamenya ukuntu dutangira kugenda tukajya tumwanganira. Ariko ibyo bintu muri kwimenyereza mumenye ko ari ingeso mbi. Kunywa ji se. Ishobora kubonona mu mitwe yanyu mukagenda. Akoze boss tumwe tubwiye ngo hano ni mu bisoro tugomba kuba. Ndabishyire hanze. Bariki. Inde twebwe. Subhanallah none Subhanallah. Subhanallah. Omambwira mabuja ntabwo barabonye. Tubonye dufite ji urahuza. Uri gukoresha telefone yanjye hariya hanze bari. Inde telefone. Urumva telefone yawe. Twaratibuka no kuyikora. Urashaka kuduteranya na bosi imyaka tumaranye ubuzi bose igihe twabaniye wowe. Mbere yo gukuza. Utari ahubwo dose mabuja urebe ibintu asigaye anywa. Urebe ibintu asigaye anywa. Nimba bakora ibyo bintu cyo bazafata abana b'abandi ku ngufu babazanire. Sasa bose iminsi y'umushahara ni 40. Wenda. Bityo bintu uri kubashigikira. Ese yari ikintu bakoraga CG bari bafite. Inyi? CG bari bafite. Ntabyo ndakubwiriye hanze. Mbese kucyo wabibonye ntumbwire. Nimba byarabaye ko ibintu nk'ibyo nimba ari mu byo kwihererana. Washakaga rindira ejo ntubona ko bari gukora ibi bintu ukabashigikira. Ejo nibafata abana b'abandi ku ngufu bazoza babazana. Nyamara nakubwiye abo bana tubirukane bave muri nonze. Wese urana bakora amakosa n'ubibiri ukaza kumwe nta kintu bari gukora urumva we na urumva wabirukana so ubashinja iki? Umushigikira amafuti nawe warabibonye ukabimbwira wenda nari kubona icyo mera. None unagira ngirukana abana ngo bari gucugusa ji. Ni ji gusa bacugusa sawa waguma bashigi bafata amavuta babikora ibintu hariya n'amakabutura. Warabimbwiye se? Waguma bashigikira ejo nejo ubundi tuzoza tubona haje abakobwa b'amada. Wowe wakora ibintu kabiri gatatu biriya bintu ureke kononekara mu mutwe. Ni bakuru barakuze nibabikora bazanabyirengera. Sibyo? Gusa njye nibafata ubwo nanjye nziganirira nawe mbereke igikwiye. Mbona bakunda kubi bazakuzanira n'ibyo utazi. Tumukuza akantu. Aho niyo badufata twikinira. Bagira ngo ni yaje n'ubundi ndetse ntabwo tumwemeje. Tumugize umutazi. Urakumva? Ahubwo gahunda ni iyihe? Goroba no kugatupa. Sibyo? Mugeze gatupa uyu munsi? Oya nabwiriwe. Reka tugende tujye kugoroba duhite tuza tubikurikirane. Oya ntacyo. Bukeye abana b'umwami baza. Tuba turi gusoma bose. Aha ni mwige ntabwo babujije. Turi gusomana kano kantu Gusoma nk'abana bo muri maternelle. Erega bose, erega mabuja umuntu agenda uko areshya. Tujye kwa Simba urumva mwacitse ku mukazi mu byumba. Yego yego. Tujye kwa Simba se muzi twafitanye se. Turamara nk'isaha nk'ebyiri. Ebyiri. Tugaruka ariko umva. Oya Simba umudutahirize. Umutashye. Ndamusuza nare. Natwe reka tube twisomera. Ntacyo mwe mwigambiriye ko muzaba. Cyane. Impyi. Zana amavuta twikorere gahunda. Ntibadusigiye inzu. Bagiye ntugire ikibazo. Hashwi bakarenza. Bose zana telefone yawe nyine duce dukurikirana gahunda. Wakikinisha se utari kureba akaka. Oya. Akantu kagushyira muri mood. Bosi yasize ndi tujya dukina nayo. Iyi telefone nabuze nuko nyijugunye. Reka tugire. Mba. Gashyiriho. Aho ni sawa. Aho ntangiye. Ko turi gusoma ibitabo. None tugiye gusoma ibyahishwe. Tugiye gusoma. Oya pfundura amavuta. Urihika. Ujya nta kibazo. Nongera kundebesha iby'abazungu. Reba n'abirabura. Okay. Oh, dore. Ujya gira ni sawa. Cyashya ntabwo rero wavana umuntu muri muduniza ry'Imana. Ari ni sawa. Aha ni sawa. Urumva amavuta aranyerera. Irebesha. Oke. Oke. Ni sawa. Oke. Oh. Yuhu. Yuhu. Arabura gato. Awa. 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 Yuhu. Oh. Rega. Kaka system cyiza cyako. Ntabwo kanduranye ntabwo kagorana. Nta bintu byo kujya imatimba. Nta bintu byo kujya awa. Ntabwo zareka kubyimba kuri. Nanjye ntabwo nzongera kwishyura amafaranga. Ashyiramo akandi. Akindura. Agakororo ni akanya-Brazil, ni akanya-Zimbabwe, ni akanya-Amerika. Awa. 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 Oh, Kasta. Umva se. Uzi none ejo bundi nkoresha produit. Uzi ukuntu byari bimeze? Ese ko wikurira? Kandi yahaye umuntu. Ese produit yanjye niho yahereye kumbe wari muri ibyo ngibyo. Ubu ntubifatiye. Biranyutugambaniye mabuja. Iwe. Mwavuze ngo narababesheye. Reka baze babahe ngiyo. Bafunze. Ahubwo ni murataye reka babanze babate. Mabuja uratugambaniye. Simwavuze ngo ndababeshera. Subira hariya. Subira hariya ntabwo uri kumva. Mureke hakiri kare. Harimo imbunda. Ngo na. Uri kujya igaruka hano. Reka mbanze mfunge umukandara. Urafungira iki? Baragufungira. Nubundi bazi kubona ko nta kintu zibamariye sibyo? Inyi. Okay. Aho rero nizo nshaka. Nizo ushaka? Mvuze ngo iki? Kuraho amaboko nizo ashaka. Mufasa uraziyoboye. My Boss Comedy Series. Kora subscribe kuri The Talent Films, unayikurikire umunsi ku wundi.